Hello, amakuru abakora biden show umva. Niba uri mushasha no ntibagire kugenda. Please udakoze subscribe kuri biden show kugira ujye ubasha kubona video za biden show nangwa sa biden family. Murumva mumeze mutese. Nizere ko mumeze neza aho muri hose mu mpande enye zose z'isi. Ndabasuhuje mu izina rya biden show. Umva guys, nyine muri kubona uko kumeze. Nawe rameze uteze. Namaze kwisiga ka makeup. Gake yakoroheje, sinzi ko muri kukareba niyo mpamvu ndi kwirya. None rero guys, nashaka ko mumfasha, ukamfasha gutoranya imyenda kubera ko mama wabi agiye gusohoka. Mama agiye gusohoka. Ngiye gusohoka kandi nawe ngiye gusohoka ngiye nyine. Nuko ndi busohokane n'umugabo wanje. Umugabo wanje turasohokana. Oh my goodness. Nashaka kwibaza mbese mama bite. Murabizi ikindi kijya gituma abagore batinda cyane n'ukwitegura. N'ukwitegura kumenya ngo urambara ihe myenda, kumenya ngo makeup razisiga sanga happy. Nge rero wenda umugabo wanje aziko njya ntinda mu ibyo bintu byose mbabwiye. Gutoranya imyenda birantinza. Kwisiga makeup bikantinza. None yo nzi ko dufite iyo gahunda. Umva nshira isaha mbere. Mbanzi mbese nkavuga ati okay niba turi bugende saa 8 making sure ko saa 6 ndiwe natangiye kwisiga. Nangwa se natangiye kwitegura hakiri kare. Ariko nk'abagore murabizi nk'abagore muri rusange imyenda mu byukuri igitugora twese iratugora twese gutoranya imyenda ngo mbese ndambara ubuhe myenda se nifata ubuhe ugajya ukuramo buriye wambara ukuramo wambara. Rero biba byiza iyo uzi wenda ko bikugora ukabitegura hakiri kare. Mbo turi kuwa mbere kandi tuzagenda nyine kwa gatanu. Ubwo rero navuze ati we kubera ko muhari ndabereka noneho muntoranyirize mumbwira ngo akaniko keza nzajyanako. Ndabereka imyenda igera muri amakanzu hangaye noneho muntoranyirize. Singo murebere wembereye iso iberewe sohotse nyine n'umugabo wawe mwaba mugiye ahantu kurya. Gusa nyine ndapakinga imyenda tuzaba turiyo weekend yose. Murumva tuzajya ahantu tubeyo weekend yose. Ko turi muri hoteli nta bana dufite ari ukurya mukabyuka nta saha washize muri bukubyutse. Murabyumva mute? Si ibintu biryoshe. Rero nshaka ko mundebera. Singo mwibuke kujya gukora subscribe kandi mukore like, share na comment. Ikindi munyereke ikanzu imbereye nawe si imyenda imbereye. Niba murabizi n'ikindi kubera ko umujyi tuzajyamo urimo nyine abantu biwacu. Hari igihe wavuga utyo ukavuga ati mureke ndababwira nambaye singo. Ariko guys mwibuke nyine gukora like, comment na share. Mama barabakunda twagiye mbereke singo. Yambere ni muri kwireba ute. Bo icyambere bakanzu kari simple nta bintu byinshi gafite kibikabyo. No ikindi utudukanzu tuba dufite imigozi bene uku. Iyo bashije kurya nta besugumya kubona kuri tie. Sinzi ko muri kubireba neza. Urumva ntago mbese iku. Sinzi ko muri kubireba. Uru rukweto narwo ntago bigoranye kurugendera. N'urukweto rworoshe warumarana amasaha 28. Urwambaye nyine ruroroshe.
iyo murabibona ute ni akajipo gafite agashati kako kameze uko natwo mutwenda twiza wasohokana n'umugabo wawe nawe se n'umu boyfriend wawe kumva umeze neza. Murukona ko mpise mbavangira utu twose muratubona ute ubundi kibaye hano hari igifungo nta kantu haruke umuntu aba akwiye kwambariramo kambara gutya gusa ko kubera hari igifungo akatopu gatoya gahagarara ni gutya ipantaro n'ishati ikabutura n'ishati nayo yaguha ipantaro n'ishati murabona bisute nibihe byiza ari agatuku n'agakara niyo mpamvu gusa mpindura uruko n'umukara atari byo sawa ubundi umukara ujyana n'ibintu byose pe umukara ujyana ikintu icyo ari cyo cyose ugisanga bijyana ni murabona uko atari bwo bimeze neza nsanze nta agakapu ka black mu mwibaze nta mfite ngomba kurajya mu isoko gashaka ariko muri kubona ko afite agakapu k'umweru ntacyo bitwaye kakanze ko nako kujyana kubyina mpise mpitamo kano gugu mwebwe mumpitiyemo akahe guys imyenda natekereje nase ndabuze ndabereka muze kuntoranyiriza ngarukirije ahangaha ariko mwebwe ko nababwiye ko nyine tuzajya gusura abantu hari abantu tuzajya gusura ntabwo se ntabwo ari benshi nubwo bagize benshi rero kubera n'abantu bakuze nangwa se bakuru nyine ni imyenda nababwiye nzagenda nambaye iyo murabibona uti imyenda myiza yibashe ipantaro ndende n'agashati kari aho murabiga iki murukora mwebwe hari ikibaye